nabahoze mu mitwe yitwaje intwaro mu mashyamba ya Kongo bagera kuri 546 bahoze batorezwa mu kigo cya Mutobo bakaza gusezererwa mu mwaka w'2022. Aba bari bagize icyiciro cya 67 nyuma yo guhabwa amasomo ajyanye n'ubumenyi ngiro mu byiciro bitandukanye. Kuri ubu baje gushyikirizwa ibikoresho bijyanye n'ibyo bize. Nguko guhabwa ibikoresho ni kimwe mu bigiye kwereka abahoraga bababwira ko nibataha mu Rwanda bazicwa biruhirije ubusa. Bo abambwiraga ngo ni ntazicwa baribeshyaga cyane, ntabwo bari bazi ibyiza by'u Rwanda. Twebwe twatinyutse tugataha twabonye ibyiza by'u Rwanda, ubu nabo batubona kuri televiziyo babona ko tumerewe neza kandi dufashwe neza kandi turi guhabwa ibikoresho bidufasha kwiteza imbere. Ngiye kwereka ko ibyo bababwira cyangwa bakibabwira n'uyu munsi ko ari ibinyoma gusa. Kubera ko nabona ko niba Leta iguha ibikoresho nk'ibi kugira ngo bibyaze umusaruro ubiteze imbere, biteze imbere n'igihugu, ni ukuvuga ko ibyo baba bavuga byose ari ibinyoma. Ahubwo kutwica ntabahari, ahubwo bari abavandimwe badushakiraga neza. Ubwubatsi, ububaji, ubudozi ndetse no gukora imisatsi ni imwe mu myuga aba basezerewe mu mwaka w'2022 bigiye aho i Mutobo. Aha ni naho umuyobozi wa komisiyo yo gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare Nyirahabineza Valeri avuga ko iki gikorwa gikwiriye kubera abandi ikimenyetso cy'uko u Rwanda ari umubyeyi. Guverinoma y'u Rwanda ikomeje kugaragaza ubushake rwose itahwemye kugaragaza bwo kwakira na yombi abari mu mitwe yitwaje intwaro n'abayihozemo. Ni nayo mpamvu tuvuga tuti ibi bikorwa cyangwa se ibi bikoresho mugiye guhabwa bibere abandi ikimenyetso cy'uko u Rwanda ari umubyeyi, mukaba abana barwo, kandi nk'uko mwabyigishijwe hano mukaba mwarahawe n'imperekeza. Guverinoma y'u Rwanda yiteguye gukomeza kujya ibakurikirana kugira ngo irebe neza koko ko murimo gusubira mu buzima busanzwe nk'uko bikwiriye. Minisiteri y'Uburezi ndetse n'abandi bafatanyabikorwa nibo bafatanyije na komisiyo yo gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare kwigisha aba batahutse imyuga. Irere Korodete, umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Uburezi ushinzwe amashuri ya tekinike, imyuga n'ubumenyingiro, ni naho ahera asaba ababigishijwe imyuga kuzabibyaza umusaruro banashishikariza abasigaye mu mashyamba gutaha mu rwababyaye. Ndagira ngo kandi mfate uyu mwanya mbasabe ko mukangurira abasigaye hirya no hino mu mashyamba gutahuka kugira ngo nabo baze bagire uruhare mu kubaka igihugu. Muri rusange ibikoresho byahawe aba 546 bifite agaciro karenga miliyoni 57 z'amafaranga y'u Rwanda. Muhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.